Vumbura TV. Hafashwe umwanzuro ku kibazo cya Bugesera FC na Rayon Sport. Hafashwe umwanzuro ku mukino wa Bugesera FC na Rayon Sport wari wahagaritswe utarangiye uzakomereza aho wari ugeze ndetse ukazakinwa n'abafana bahari. Kuri uyu wa mbere saa 5 ku cyicaro cy'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru Ferwafa hateraniye inama ya komisiyo ishinzwe amarushanwa yiga ku mukino wa Bugesera FC na Rayon Sport wari wahagaritswe ku munota wa 57 kubera imvururu z'abafana ba Rayon Sport bagaragaza ko batishimiye imisifurire. Murakaza neza mu isi y'ibyegeranyo aho nta handi ni kuri channel yacu Vumbura TV aho muzajya musanga amakuru atandukanye ndetse n'ibyegeranyo bitandukanye. Ngiye uvuga ndi Imana ishimwe Vincent. Niba ugeze kuri iyi channel ntiwibagirwe gukanda subscribe kuri TV yacu Vumbura TV kugira ngo ujye urushaho kubona amakuru atandukanye dunyuza kuri channel yacu. Uru ni urwandiko Federation yandikiye perezida w'ikipe ya Bugesera FC yagize ati impamvu kubamenyesha ibijyanye n'umukino w'umunsi wa 28 Rwanda Premier League wabahuje na Rayon Sport FC utararangiye. Bwana Perezida, nyuma yuko umukino wo ku munsi wa 28 wa Rwanda Premier League wabahuje ku itariki 18 Gicurasi uhagaze ku minota 57 kubera imvururu zabayeho. Nyuma y'inama yahuje komisiyo y'amarushanwa muri Ferwafa yateranye kuri uyu wa mbere ku itariki 19 Gicurasi 2025 twishimiye kubamenyesha ibi bikurikira. Umukino wasubitswe uzasubukurwa ku itariki 21 Gicurasi 2025 isaa 10 z'amanywa. Ukazakomereza ku munota wari ugezeho ukazakinwa n'abafana bari muri stade uretse abayobozi bakurikira komite yose na perezida w'icyubahiro w'ikipe. Muri uwo mukino hazifashishwa abakinnyi uko bari mu kibuga no ku rupapuro rw'umukino ukomereze ku bitego byari bigezweho. Ubere kuri stade wabereyeho ndetse n'abayobozi b'umukino ntibazahinduka. Mugira amahoro. Federation Rwanda. Adolphe Kalisa umunyamabanga mukuru. Nkuko amakuru bivuga hagendewe ku ngingo ya 15 y'imyitwarire ya Ferwafa hafashwe umwanzuro ko uyu mukino uzasubukurwa ku wa 5 w'iki cyumweru saa 9 kuri stade y'akarere ka Bugesera. Uyu mukino uzasubukurirwa ku munota wari ugezeho ndetse uzakinwa n'abafana bahari aho buri kipe yemerewe kuzinjiza abantu batatu aribo perezida w'ikipe, vice perezida n'umunyamabanga. Uyu mukino wari wahagaze Bugesera FC iyoboye n'ibitego bibiri bya Faruku Sentongo na Omar Abba. Kugeza ubu Rayon Sport iri ku mwanya wa kabiri ku rutonde rwa shampiyona n'amanota 59 naho Bugesera FC ikaba ku mwanya wa 12 n'amanota 31. Andi makuru kandi yerekeye uyu mukino tuyimurire kuri Sam Karenzi wasabye RIB gukurikirana Kenisi agasobanura amagambo yatangaje. Zamakuru mvuga rimaze guta umurongo rimaze guhinduka ico. Ibyo ngibyo bibabaza bimubabaze but we should reflect ku nshingano zacu nk'itangaza makuru. Ukuvuga ngo abaturage ibi ntaho bitandukaniye ibyabaye please dibu nimpamagara nditaba. Ibyabaye imbere y'ino match mu gukereya ibyo bakereye ntaho bitandukaniye na mitingi y'uyu musaza ufungiye mageragere Kabaya. Harye twande Mugesera. Yes. Bose barebwa n'amategeko. Akwiye kuba uwa mbere witaba RIB. Mu gihe impaka zikomeje gushyuha mu ruhando rw'imikino nyarwanda amagambo yatangajwe na Kakuza Nkuriza Charles Kenisi nyiri radio ndetse na TV1 yakije umuriro hagati ye na Sam Karenzi umunyamakuru wa SKFM. Mu kiganiro cyo kuri uyu wa mbere Kenisi yavuze ko abanyamakuru ba siporo mu Rwanda bagize uruhare mu byabaye mu mukino wa Rayon Sport ndetse na Bugesera FC warangiye imburagiye kubera imvururu zatewe n'abafana. Kenisi yashimangiye ko hari icengeza amatwara rikomeye ryakozwe n'itangazamakuru ndetse ajya kure agereranya abanyamakuru ba siporo na Lewo Mugesera uzwiho kuba yaragize uruhare mu gutegura jenoside yakorewe abatutsi mu cyamagana 1994. Ibyo byabaye imbere y'umukino ntawo bitaniye n'ibyo Mugesera yakoze. Niba koko dukorera mu gihugu gifite umurongo ibi nabyo bigomba gukosorwa. Ibi ni bimwe mu byatangajwe na Kenisi agaragaza ko itangazamakuru ryagize uruhare mu guteza imvururu ndetse no guhembera ubushyamirane. Aya magambo akakaye yahise asubizwa na Sam Karenzi wavuze ko niba koko amategeko akurikizwa kuri bose Kenisi ari we wa mbere ukwiriye kwitabwaho n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Sam Karenzi avuga ko amagambo nkayo ashobora kuba aharabika abanyamakuru ndetse akanabakururira ingaruka zikomeye. Ati ntabwo dukeneye ko abatwumva badushyira mu gatebo kamwe n'abakoze jenoside. Kenisi agomba kubisobanurira inzego zibishinzwe. Subwa mbere abagabo bombi baterana amagambo mu ntangiro za 2024 amakimbirane yavutse ubwo Kenisi yatangazaga isetswa rya Gasogi United avuga ko ananiwe gukomeza kubana n'umupira w'amaguru mu Rwanda ucunzwe.
icyo gihe amakimbirane akomeye yabaye hagati ye n'itangazamakuru harimo Sam Karenzi n'abandi banyamakuru ba Fine FM. Kenisi ukunze kuvuga ibibazo binyuranye mu mupira w'amaguru nyarwanda agaragaza ko harimo umwanda ndetse n'akarengane mu misifurire, ariko benshi mu banyamakuru bagenzi be ntibemera uburyo atangamo ibitekerezo bye. Bamwe bakavuga ko yitwikira uburenganzira afite mu itangazamakuru cyangwa se ubushobozi bwe nk'umushoramari. Amakuru yacu reka tuyahinira hamwe, ari kumwe nanjye Imana ishimwe Vincent. Niba ukunze video zacu ntibibagirwe gukanda subscribe kuri TV yacu Vumbura TV kugira ngo ujye ukomeza kubona amakuru ndetse unogerwe n'ibiganiro bica kuri channel yacu. Ndabashimiye.